Nkuhaye make Gahabwa uburozi. ntiwabyemera. Karya umuriro watera, uratinyuka ukambwira ibyo ngibyo, nta n'isoni koko? Uramenye ako kantu ni kabi. Ageze mwese. Uretse Nyambuku niwe utarahagera, kuko niwe ufite umuco umeze nabi. Ugakererwa umuhanda, ugasanga watse twagihonera umwe mu kanwa kawe. Ngo satani. Wakereweho, ariko ntujya utana n'amahane weho Nyangufi none twagira ngo ni urwa watermelon yo ku Kabuye. Avuze ngo kabura amahoro wanyiga guhuma. Mwese ndavuze ngo nimuceceke cyangwa nanjye ndeke kubaburanisha. Biga gitifu, nino nturumbutse yari itumye nsakuza. Nirumbutse niwe wa mugabo rata muyobozi, icyo gitumye nsakuza. Ndagira ngo mbabwire yuko mu mudugudu atari nko ku kagari. Wongera gutera amahane, mumenye yuko imiryango ya gereza ikinguye. Dosiye yanditse niyo nkuru, niwe wakubise boy, yego cyangwa oya? Oya muyobozi, cya mudugudu nicyo cyabyanditse nabi, kuko icyaha ntikirampama. Ushatse kuvuga yuko umudugudu yandika nabi, mwatoye udashoboye? Nawe se mudugudu unanirwa n'urubanza rwacu, twarashwanye gusa, ubwo ashoboye iki? Arashoboye, ahubwo nuko mutamwubaha. Reba nanjye nturi kunyubaha. Ariko Reba nawe uratsinda, dore nawe wivugiye yuko mwarwanye. Boy we yagukubise iki? Aravuze ngo mwe mwitamo rwo mwirugo. Uretse ko namukoze mu itama anamwagaza, hari ikindi namukozeho koko? Wamwagazaga se ureba ari ingurube? Muyobozi, urebye neza wasanga ari n'ingurube. Yewe, ni ngurube niwe wagitera ko rusa nk'urwiba gusa. Asye, ubu bwa mbere n'ubwa nyuma mutsakuriza, kuko nimukomeza kutsakuriza ndabiyereka. Kubaza abagabo bari bahari, uwa mbere ni uwuhe? Ni njye njyenyine uhari, abandi ntabwo bitabira. Noneho niweho wari uhari, niyo nkora kubita boy? Yego, nari mari koko, boy yarakubiswe. Yakubiswe iki? Hari ryari? Yakubiswe urushyi n'ingume yaka umuriro, byari saa 1. Niyo nkuru, uremera ko wakubise boy cyangwa ntabwo wamukubise? Uyu muyobozi ntabwo ari uko barya ruswa. Winshinze icyaha utakenyerera kuri ruswa. Baragushutse sha, umushahara wa leta uranyuze, ntabwo najya ruswa. Araguhagije she, nkuhaye make Gahabwa uburozi. ntiwabyemera. Karya umuriro watera, uratinyuka ukambwira ibyo ngibyo, nta n'isoni koko? Ariko uri umuyobozi cyangwa watiwe ku Akanyanga mu mutara. Sinanzuye yuko boy atsinze niyo nkuru. Niyo nkuru agomba gutanga amafaranga y'izahabu 500,000, agafungwa imyaka 5. Muyobozi, uribeshya, ayo mafaranga ntabwo nayabona kereka unangurishije. Igifungo ni ibidashoboka, oya, kuko kwa muganga bansanzemo kanseri, barambwira ngo nshigaje iminsi 5 nkahita niciraho. Ubwo nta kintu bikuyeho, ubwo boy yatange, kuko sinkorera ubusa.